mubicu bingingiriza ubwiza n'agakiza kawe nibizambuza gutegereza ubutabazi buvi wawe kukukiranuka mu migambi no mu nzira zawe zose. Nongeye kubaha ikaze mwese mudukurikiye muri hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu nkengero zayo ndetse no mu bihugu bitandukanye byo hanze. Mbanje kubasuza cyane mu izina rya Yesu Kristo, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwe mudahwema kubana natwe kenshi nkuko bisanzwe. Ni Jackie Flora muri kumwe uyu munsi wa none twagiriye umugisha udasanzwe wo kubana n'umusore ukiri muto umukozi w'Imana w'umucuranzi. Reka rero muhikaze atangira twibwira tuguha ikaze mu studio zacu. Urakoze cyane Jackie. Umeze neza? Yeah, tamaho. Atangira tubaza ngo mumeze neza kugira ngo twumve ko tugiye kuzamukana neza. Tumeze neza. Watangiye wibwira abantu badukurikiye. Urakoze cyane. Nitwa Maniakize Benjamin, abantu benshi banyita Ben, mba muri True Premises Ministries ndetse na Rehoboth Ministries, nkasengera mu itorero rya Well Salvation Church riyobowe na Bishop Kigabo Douglas, ariho Rehoboth Ministries korera, akaba ariho nkora umurimo w'Imana ku munsi kundi. Wow. Yes. Ntabwo yaje ari wenyine nk'uko mubibona, na mugenzi twamwakira agatangira twibwira. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Deo, nkorera umurimo w'Imana muri Rehoboth Ministries. Na uri umuririmbyi? Ndi umucuranzi, ucuranga piano. Ben, umeze neza? Yeah, abantu benshi bakunda kwita Ben, nanjye nkwita Ben. Yeah. Benjamin Ben. Yeah. Watubwiye uba muri True Promises, kuba muri Roboti, uje angaha ntabwo uje nk'umucuranzi, uje nk'umuhanzi. Ese aho hose naho uraririmba cyangwa ukora protocol? Yeah, hose ndaririmba nkanacuranga, ariko abantu benshi bakunze kumbo na curanga. Yeah. Ariko ndanaririmba n'umuririmbyi. Yes. Ese wakijwe rya Ben? Bon, nje navukiye mu muryango ukishijwe, ariko kuvukira mu muryango ukishijwe siko gukizwa. Nakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu mwaka wa 2013, dusatira 2014, nibwo nakishijwe, nibwo namenye ko nkishijwe. Ubundi byari ibyo bwana nyine ugendera mu kigare, ariko nibwo nafashe intambwe mvuga ngo ndakishijwe. Icyo gihe nibwo wahise nabatizwa? Nabatijwe mbere yaho gato, ariko ntarabyakira. Nza kumenya neza yuko nkiri mu kigare cya kindi cyo kuba muri church, cyo kuba muri choir, nari n'umucuranzi. Ariko igihe nafashe intambwe ya mbere yo kwisobanukirwa yuko nkijijwe ni umwaka wa 2013, ariko ubundi nari umukristo muri church nka kwa kundi kw'abandi bose. Ese Ben, uyu munsi wa none wowe iyo wumva ngo umukristo, wumva ari umuntu uwumeze ute cyangwa ni nkihe mico imyitwarire umuntu w'umukristo ashobora kugira itandukanye cyane na wa muntu witwa kwa senga ariko nawe yita ko ari umukristo agatari umukristo? Nka ubwawe ukumeza uko nguko, umva ari ihe mico iranga umuntu w'umukristo? Murakoze. Imico ikwiye kuranga umuntu w'umukristo, icyambere akwiye kwiyanga ubwe. Akiyanga akanka ibintu byose bya bintu byose bimugira bituma akunda isi. Mbese agatandukana n'ingeso z'isi. Mbese kwiyanga ni ukureka bya bintu byose wumva ko bigushimisha, ubona buri gihe ukumva ariko bidashimisha Imana. Iyo niyo karakta y'umukristo. Icyambere ni ukwiyanga agakurikira Kristo. None se mbere utarakizwa ni nk'ibihe bintu wakundaga aho wakirijwe waretse? Nk'uko tubwiye ngo umuntu ariyanga, ni nk'ibihe bintu wiyanze byagushimishaga icyo gihe waretse ubu ngubu? Nshobora kutabivuga byose, ariko birahari. Birahari. Nakundaga cyane, nari umuntu ugira amahane. Buryo se? Ya, nari umuntu ugira amahane cyane. Nari umuntu ugira amahane cyane, ariko witurije tu. Ariko nkagira amahane nakunda kugorana cyane mu busanzwe nkiri muto, ariko nari nkiri muto. Ariko ikindi ni hari igihe iyo umwana yageraga muri icyo gihe, kuko icyo gihe nakizwaga cyari igihe cya adolescence, nari ndi muri adolescence cyane.
so nkizwa ku buryo nagize ububyutse bwo kwanga ikintu cyose cyatumaga mpura na rwa rubyiruko bari muri adolescence nicyo giye nahise menya ko nakijijwe muri adolescence rero tugiye kubatinda muri adolescence ni nk'ibihe bintu wakoraga waje nyuma kavuga ati ibi bintu rero kuko njye muri uyu murongo ngiye gutandukana nabyo Ben ntutubeshye ni nk'ibihe bintu icyo gihe muri adolescence wakoraga nari umukristo yeah ariko nyine umukristo wundi cagasewa hagati na hagati uhagati na hagati kujyana n'ababyeyi ko ababyeyi bavuze tugiye gusenga cyangwa se ariko nari umukristo ufite n'ishaka cyane ryo kuba muri church kwaya nganacuranga mbese ntatandukaniro ryanjye n'umuntu wo muri church ariko mu mutima wanjye numvaga nyine ko nakijijwe yeah warabyumvaga narabyumvaga iyo udakijijwe urabyumva niyo maje gukizwa ubu mbese bumva ko hari step ugera ukumva ko uhagaze muri muri ibyo bintu winjiyemo ko ubihagazemo neza okay reka tube tugiye aho ngaho twagira ngo wenda abakunzi bawe badukurikiye ndetse n'abandi bose watubwiye kuba muri True Promises wadufasha wenda nk'indirimbo igi gushimisha muri True Promises uzi indirimbo zabo nyinshi ariko hari nk'indirimbo iba ikunezeza ubwawe wenda wayinyuzaho kugira ngo abakunzi bacu nabo tubibutse True Promises kuko nawe vubanga turayakira yeah cyane True Promises ifite indirimbo nyinshi ariko zose ndazikunda ariko hariyo nkunda cyane iyo niyo dushaka nabo bariya mu bana bakabimenya iyo karibu Yesu mukunzi wanjye nkunda umugabo utekereza neza wowe wabonye kunduwo kwizerwa Gabiru muri mowawe Yesu mukunzi wanjye nkunda umugabo utekereza neza wowe wabonye kunduwo kwizerwa Gabiru muri mowawe masudushira hakwiriye natwe turabyishimiye Mazu dushira hakwiriye natwe turabyishimiye wadushiza hakwiriye reka tuguhimbaze wadushiza hakwiriye reka tuguhimbaze uko mbishoboye kose Zagushira hejuru Uko mbishoboye kose Zagushira hejuru Uko mbishoboye kose Zagushira hejuru Wow, which promises are you going to be able to do? Promises, iyo naririmbye kenshi ndacuranga iyo naririmbye ndirimba soprano no muri Rehoboth no muri Rehoboth hose ni hose mbese hose ndo mucuranzi abantu so abantu bakunze kumbona kenshi ndi kuri microphone ariko hose ndaririmba kandi iyo ndirimbye ndirimba soprano y'abahungu na tenor uri n'umuhanga uri umuntu urimba tenor akaze burya ese ucuranga piano ucuranga gitar ucuranga drum ucuranga ikibundi curanga drum niyo curanga cyane izindi instrument nkoraho gusa ese waba warabyize Ben sinabyize kandi sinovuga ko byaje hari abantu bajya bavuga ngo bararyanye birasa je sinabyize gusa ahantu nakuriye muri environment y'abantu bacurangaga cyane especially bazwi nka musician ari nk'aba twakuranye muri quartier twabagamo na Marc Kibamba yarafite petit frère wiwe Marc Kibamba ni producer hano bazi mu Rwanda cyane ibujumbura twaramanaga muri quartier yose mu Burundi so yari umucuranzi wa keyboard akagira petit frère witwaga Christian wacuranga igoma so nakundaga kubareba cyane ukuntu wacuranga kuko family yawe yose yarabaririmbye n'abacuranzi so ndabikunda cyane ndabikunze rero ngira amahirwe yo kuba muri church itwaga Life Center yari yowe na apostre Abonimana Apollinaire icyo gihe rero
ndi mu nyene muri uwo mwaka ndi kuvuga ko nakishijwe mu 2013 nacurangiraga muri choir nyene muri church mu Burundi nyene hanyuma Pauline yarambwiye ati uzazo joining team ya Shemeza Music yarayoboye yes and then ni joininze hashize iminsi mikeya arambwiye ati na kuko iyo team kugira ngo bayinjiremo ndibuka ko abandi bakoraga test hafi umwaka wose bagakora test bakabigisha ariko njyewe yarahamagaye gusa nta test nta kina ise ninjira kubera ko nari mfite talent yo gucuranga no kuririmba bahita bamfatiraho ngaho nicyo gihe nahise nkomereza sinovuga ko nafashe umwanya muri no kubyiga gusa narabikunze hanyuma kwa kundi twagiraga gukunda gukina n'abana and then ndabimenye okay uyu munsi rero ugeze ku rwego rushimishije tujya tukubona hari ama concert y'ubasha uretse ya True Promises na Rehoboth nyeka ko hari n'abandi ufasha mu gucuranga narabafashije benshi cyane umva kugeze ahantu mbese ubona bishimishije ese icyo gihe ubyiga wumvaga ko urwego ugeze uyu munsi watekerezaga ko ko bimeze ubu ngo cyangwa umva ko ubikoze tu gucuranga rimwe na rimwe ntiyumve ko ari ibintu bizakugeza kure bo ntabwo numvaga ko ari ibintu bizangiza kure cyangwa se ntabwo numvaga ko uyu munsi nshobora ndi kuba mbirimo cyane because nabonaga nyine ari ibintu byo kwishimisha nk'umwana by'imisi mike ariko uko nagendaga mbikurikirana cyane nabonaga ko hari ahandi handi kugana so kandi kindi cyane nabikunda kubikora mu itorero sinakunda kujyaga hanze yabyo aho rero uyu munsi twagutumiye nk'umuhanzi kuko twabivuze ntabwo twamutumiye nk'umucuranzi wenda nako kari akanyizemo watumiwe nk'umuhanzi kuri Shilo TV ese watangiye ryari ibihangano byawe ese ninde ukwandikira hariya umuntu aba abasha gukompoza ariko atabasha kujya muri studio kuririmba hari n'ubasha kuririmba ariko atabasha gukompoza ese wowe Ben bihagaze bite njyewe hanini kwandika ninjye wiyandikira ntabwo navuga ngo hari umuntu unyandikira gutya na gutya ariko hari n'igihe dushobora kuba turi kumwe n'abantu tugana ibitekerezo tukamara guhana ibitekerezo indirimbo ikuzura ikaba ikagira ishusho so hari kahanini ndi yandikira watangiye kariyeri yawe ryari yo kurimba ku giti cyawe so kurimba ku giti cyanjye novuga ko mbitanguye ku mugaragaro mu mwaka wa 2018 mbona koze indirimbo yanjye ya mbere nayise namenye kuri umwizerwa nayikoranye na Aline Bentu wo muri Alarm Ministries nicyo gihe nakoze indirimbo yanjye ya mbere nicyo gihe ninjiye muri studio mvuga ngo ngiye gukora indirimbo yanjye ntahuriyemo n'abandi cyangwa se ntari kumwe n'andi matsinda ya nicyo gihe natanguye kariyeri ariko kuririmba byo nabitanguye imbere yawe gatuwe ese byo wabyinjiyemo wumva ko ugiye kubikora nk'umwuga cyangwa ugiye kubikora nka ya mpano watangiye n'ubundi mva ko ugiye kubikora nko kwishimisha kwa nabyinjiyemo icya mbere numva ni umuhamagaro nagize twaracuranga muri church nkaririmba nkayobora ariko igihe kimwe nza kumva neza yuko nemezanya n'umutima wanjye neza yuko nkiye guhanga nka ibihangano byanjye isi ikabiramisha ntabwo ari napfuye kwinjiramo gutyo gusa ni ibintu natekerejeho ni ibintu nasengeye ni ibintu ninjiye mu sengeye si ntabwo byaje nko gucuranga byo ariko narimbaga ariko bitarafata uyu murongo yuko mbikora nyine ku giti cyanjye kuririmba nko kuririmba kugera uyu munsi mumaze kugira indirimbo zingahe maze kugira indirimbo eshatu ya gatatu yasohotse mu cyumweru gishize niyo ya gatatu zose ni audio na video mani ishimwe kubona ugitangiye ukaba ugeze aho ngaho kandi kubaje cyane reka rero tuguhe umwanya ku bakunzi bawe badukurikiye tubereke izo ndirimbo zawe ndetse unabanyeze baririmbire ni karibu kawe nibizambuza gutekereza ubutabazi buvi wawe kukukiranuka mu migambi no mu nzira zawe zose
namenye kurumyizerwa muri byose mana yande mu bicu binyingiriza ubwiza n'agakiza kawe nibizambuza gutegereza ubutabazi buvi wawe kukukiranuka mu migambi no mu nzira zawe zose namenye kurumwizerwa muri byose mana yande mu bicu binyingiriza ubwiza n'agakiza kawe nibizambuza gutegereza ubutabazi buvi wawe kukukiranuka mu migambi no mu nzira zawe zose uri mana yanjye gisubizo cyanjye n'imbaraga zanjye duwawe uruwanjye ibyo biramagije uri mana yanjye gisubizo cyanjye n'imbaraga zanjye duwawe uruwanjye ibyo biramagije duwawe uruwanjye ibyo biramagije duwawe uruwanjye ibyo biramagije. Ubugingo bwacu imibiri yacu turagukeneye gutwuzuze utwuzuze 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 imbaraga za tukubone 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 ndibusha utkuzuze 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 imbaraga nsa tukubone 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 ubundibusha. Merci. Mani komeze gushyigikire umugendo watangiye. Uri kumwe na Kristo uzagera kure hamwe no kwizera. Wenda wagira icyo ubwira abakunzi bawe aho basanga ibihangano byawe yabari kuri social media YouTube channel yawe ndetse Instagram Facebook aho bakubona hose. Okay, nkoresha social media yose uhereye kuri YouTube yanjye yitwa Manirakiza Benjamin. Bahita bagenda bagasangaho izo ndirimbo zanjye zose uko ari zitatu. Manirakiza Benjamin. Yes. Bagakora subscribe. Bagakora subscribe. Bagakora like, share, ndetse na comment. Yeah. Ibyo turabinginze bakunzi bacu nuko ari mubikore. Ya, hanyuma nkoresha
Instagram nari mani akiza Benjamin ni Benjamin mani akiza mbese byose nico kimwe nkakoresha Facebook nkakoresha na Twitter byose ni Benjamin mani akiza byose hose ni Benjamin mani akiza yeah wow ubwo aba kwifuza kubana na Benjamin bamwandikira akaba yaba contact ziwe bakaba bavugana cyane uyu munsi wenda nk'umuhanzi ukizamuka uzamutse uri umuhanzi ukomeye kuko ni bake bazamuka gahita akora video uwo mwanya kenshi bijya bigora ko ntagari ibintu byoroshye urugendo mwa murimo biba bitoroshye cyane wenda niki wabwira abandi bantu bakiri hasi bagifite izo mpano ariko batarazamuka bagifite kwitinya muri bo ikintu cya mbere no wabwira n'ukugira ubushake iyo wagize ubushake uburyo Imana irabutanga cause iyi ministry turimo ntabwo ari yacu ni ya Kristo so Kristo afite uko abigenza akabikora ugasanga ibintu yakoretse ikintu cya mbere n'ubushake cya kabiri intego purpose uhagurukanye muri byo so ari purpose ari ukwishimisha giti cyawe cyangwa se ari gukora ibyo wifuza wewe atari byo Kristo yagutumye ico gimbera failing cyangwa se urananirwa ariko ikintu cya mbere ni ntumbero runaka cyangwa se purpose runaka itumye uhaguruka muri iyo ministry nico ngicu cya mbere n'ubushake ikindi cya kabiri ni purpose cyangwa se ntumbero hari uwaba yumva ko we adashobora kuba yabyishoboza okay afite kwizera ariko akumva ko akeneye ya maboko yandi inyuma amufasha ari byo by'abantu abantu bafite ba manager ese wowe ufite manager cyangwa gauri ni Kristo nawe ufite manager byongora cause turakorana abo dukorana turakorana dufite mfite team management dukorana ku munsi kuwundi ariko ntabwo bigombera yuko ubona manager kugira ngo utangire kuko nanjye ngitangura ateye intambwe ya mbere munyuma mbona abo bantu baza kunsupportinga ariko iyo uteye intambwe ya mbere wowe ukishoboza ibya mbere ntabwo ushobora kura amaboko ariko hari igihe bishobora kuba kayabura ariko ukwite intambwe ya mbere ugatera step ya mbere ugatangira uwite gafite ukabigenza mbese nabo batere intambwe imwe ubundi izindi bahari uwiteka bari uwiteka kuko ni ijambo ry'Imana tubwira ngo tere intambwe imwe 99 zihari uwiteka cyane kuko uno munsi sino kugira ngo uratangira ngo uhite ubona umuntu azi ibikorwa byawe ahita atangira kubwira ngo mushaka kubera manager ariko kwe gutera intambwe ya mbere ibindi Imana irabikora wenda turi kugana ku musozo niki wabwira abakunzi bawe ibyo bahishiye nyuma niki wababwira kuri uyu munsi cyo nababwira nuko bagenda kwanza bagakora subscribe kuri YouTube channel yanjye YouTube igitekerezo nshasha bwa mbere ntago na uploadinga kuri YouTube channel yanjye ariko ubu ngubu ndi ku uploading indirimbo zanjye zose kuri YouTube channel yanjye nshasha so bagenda bakore subscribe na like share ya byose hanyuma vuba cyane ndi gukora kuri album yanjye ya mbere ubu deje amaze gukora indirimbo eshatu inyuma ndizi hari nk'indirimbo nyinshi cyangwa eshanu nzasohora zizagenda zisohoka mu byiciro so ndakangura abantu nyine ko bo tuba hafi bakadushigikira ikindi ministry ministry kene gusengerwa nibwo tugitangura ni ibintu bikene gusengerwa ku munsi kuwundi so badushigikire mu buryo bwose badukurikirane ari no ko bazishima turagushimiye cyane turaje dusoze usengera abantu rero dukurikiye n'abakunzi bawe reka mbashimiye mwese mwe mudukurikiye ariko mbasaba mureke dushyigikire impano ziri mu rubyiruko hari abantu hanze ha benshi bafite impano ariko bagitinya ariko turahari nka Shiro TV kugira ngo tubafashe tugiraho tubageze hamwe no gusenga kuko byose nidusenga tuzagera kure reka mbashimiye mwese twe twabanye mwe mudukurikiye no kwinda bashimiye cyane mbikwiye ku mutima kandi ndabakunda cyane ni Jackie Flower mbasaba umugisha uturuka ku mana mu ijoro reka dusoze tubasengera murakoze cyane dusenge mwayimana gakisa kacu tugushimira ukundo rwa none bwawe tugushimiye kubw'uyu mwanya mwiza duhaye hano hantu tugushimiye ku kiganiro cyiza cyabiri hano hantu gushimiye kwa Shilo TV mwami reka uyikomereze amaboko reka mwami uyishigikire tuyisabiye umugisha abayoboye dusabiye umugisha ubuyobozi bwayo hose kuva hasi ugeza hejuru mwami reka ukomeze kuyiha imbaraga zo gukora za kuzikorera ubwami bwawe mana ndasenge buri umwe wese dukurikiranye ahari mu rugo
ahari mu cumba ciwe urazi mwami situation runaka arimwo ibihe runaka ari gucamwo ndakwinginze mwami saba senga tubwira nkubwira data papa wacu guhongere kandi utwuzuze imbaraga sha uwo mwene data hari umwuzuze imbaraga sha kugira ngo abashe kukubona Kristo abashe kandi gusetswa nawe abashe kandi kukubona kandi agenderwa nawe reka umugire neza reka ugire buri neza buri mwese wakurikanye ikintu kiganiro tubisentubyize mu izina ryawe ryari rikomeye amen.